kugurisha iminsi 14 narya ntanwa. Hari abahise bavuga ngo ntabwo bibaho, impamvu bitabaho nuko udafite impamvu itumuse. Gusenga nta kintu ukora, wuzura umwuka ukajya ureba umuntu n'icyaha yakoze muri 50 ntaravuka, ariko ukajya wambara ikote rimwe n'ishati imwe. Mungirira ngo gusenga ubyongereho no gukora, gusenga ubyongereho no gukora. Nkimara kumenya gutanga amafaranga mu murimo w'Imana, Pastor John nibwo ubuzima bwahindutse. Wasuzuguraga anyubaha nabimusabye, ndaje kubwira icyo banyubahira. Nabanje kukubwira ubuzima bw'umubabaro no gupfusha no guhangayika, ariko mu bantu bagomba guhangayika ubusinkire, nubwo isi yahinduka muri aka kanya, John ndi amahoro. Dore ikintu cya mbere, kuba nakandagiye ahangaha, mbaraka ijya uwiteka simbirarira, igihugu kirabizi ko ndaha. Ko ndaza kuguha n'ibimenyetso by'ibifatika kuko ndabigendana. Abagusuzugura ni muri aka kanya, ariko nagira ngo nkubwire, Imana nisohoza rya jambo yavuganye nawe, abantu badahari bazongera bakubona. Ahubwo mwitegereze mu maso mubwire ngo uzongera umbone, mubwire ngo uzongera umbone, mubwire ngo uzongera umbone. Hari abakuzi uri umukene bazongera bakubone wakize, hari abakuzi nabi twenge bazongera bakubone uri guseka, hari abakuzi ubuzima budafatika bazongera bakubone amateka yahindutse, hari abakuzi no kurira byanze, hari abakuzi no guseka byanze, hari abakuzi umuryango wawe usuzugurwa, ariko bazongera bakubona. Tuyizamurire ibiganza, zamura haleluya. Imana ishimwe. Ako kanya nkimara kuba pasta, disi umushumba wanjye ababonye ko bikwiriye arambwira ati, Pastor John, ya mana nakubwiraga iramanutse gukora, yakubona mbona bazanye ihembe ry'amavuta bayasuka ku mutwe wanjye, barambwira ngo uhereye aka kanya hari ibintu uzajya watura bikaba, kandi hari abatabishobora. Kamubwira ikintu nakora, umucuruzi mufite muri aka karere atakora kandi ari umukire. Icyo kintu gikorwa nanjye Pastor John gusa. Nimvuga Pastor wumve ko mpagarariye abapastori bose. Bapasiteri muhumure agaciro kacu turakaza. Reka mbibutse akantu dushobora gukora umukire muri aka karere atakora. John ndakomeye. Iki gihugu haleluya, ni jyewe cyangwa se ni padiri cyangwa se ni shehe areba ikintu bita umukobwa nk'uyu nguyu, tambuka utange urugero, unambaye neza, umukomere mu mashyi yambaye neza. Anange urugero kuri protokole wawe. Uyu ndaza kumubabwira hataza kugira ugira iyerekwa, uyu ni umugabo aza kwibeshya turiyiza umuntu arisobanura uwa, ni jyewe jyenyine wemerewe. Ubwo nimvuga Pastor wiyuma, ni jye jyenyine wemerewe kureba umukobwa nk'uyu wabyemeye n'umusore nk'uyu wabyemeye, bakaza biyambariye ikanzu y'umweru undi yambaye ikote, narangiza nkavuga ngo uhereye uyu munsi, mbivuze mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera, guhera iyi tariki ntabwo ukiri umukobwa ubaye umudamu, ntabwo ukiri umusore ubaye umugabo, ngaho mugende mwubake urugo, ngaho umukire azaza bivuge Leta imubohe. Ngaho hazagira umupolisi nubwo yaba afite inyenyeri zigera ku birenge, azasezeranya abantu turebe, ahubwo abo b'abanyenyeri nishaka mbe ngenda n'akamoto cyangwa n'amaguru, ariko mfite uwo mwana witwa Yesu Kristo muri jyewe. Hatopita sida bakoresha amafaranga yabo bagashyiramo n'akanya, ndashimira Imana hari abantu
abantu muri iki gihugu sekazuba we hari abantu muri iki gihugu bategura ibirori byabo bagasigama na kanya kanje bagategura inka bakazi bagateho bagategura amafiriti ariko bakaza gusigamo na kanya k'umuntu witwa pastor kandi uwo pastor basigira kanya n'umwe wapfushije umugore n'umwe wirirwaga aheka umwana reka mbabwire abantu mwese muri hano uko abantu bakureba si ukuri dore impamvu imana yo mu ijuru igaragaza icyo turi cyo ariko igahisha icyo tuzaba cyo kandi icyo turi cyo si cyo dufite amafaranga yatangiye kuza wahindukira ngo narapfushije mumbwirire ngo hari cya gihe tuyizamurire icyubahiro imana igaragaza icyo turi cyo ariko igahisha icyo tuzaba cyo kandi nagira ngo nkubwire icyo turi cyo ntabwo ari cyo gifite agaciro icyo tuzaba cyo nicyo gifite agaciro imana ikugaragaza uri umukene ariko ikubitsemo ubukire imana ikugaragaza utabyara ariko ikubitsemo abana imana ikugaragaza mutuye ahantu haciriritse ngaho ubwo abana ari abagabo bahari hazagira uwongera kusuzugurira papa cyangwa mama tuyizamurire icyubahiro ako kanya amavuta akinga ku mutwe baravuga ngo hari ibintu byinshi wemerewe wemerewe gushyingira wemerewe gushyingura wemerewe kubatiza wemerewe gushyira abantu ku igaburo ndavuga ntako ndakajyanye ngo mu minsi mike Pastor John muri ubwo buzima bwo kubabara nabumazemo imyaka 8 nihekera umwana nyuma y'iyo myaka Imana yari yaramaye isezerano ivuga ngo John zongera kukubaka kandi ninkubaka uzaba wubakitse ayo makuru nyabika mu mutima abantu bakanyitegereza ariko imana hari icyo yavuganye nawe reka nkubwire niba nta kintu imana yavuganye nawe injira mu masengesho ndetse no gusoma ijambo kubera iki iyo umuntu asenga arahishurirwa yasoma ijambo agasobanukirwa kandi bibiliya itubwira ngo ijambo ni ryo ririmo byose tuyizamurire ibiganza imana zamura haleluya imana yampaye isezerano ryo kongera gushaka sinkubwiye agasuzuguro nasuzuguwe n'abantu Pastor John yanapimaga ibiro 43 ibibazo ari ibibazo kuri iyi nshuro zakazu ntababeshye ubu kuri izi saha mpima ibiro 102 ibiro 102 kandi uvuze ngo uze dusimbuke uzaza nta kibazo impamvu mubwire ndi muri ibyo byose nafashe akanya ko kujya gukorera kujya kwikorera siporo kandi n'ubu ngikomeje kuyikora kubaza igipfunsi cyangwa se umugeni kuko nagiye kutsinda ubu ndi kuri sentire ntwari uje ngo tujye mu gipfunsi rwose twajyamo kubera iki uje ngo dusenge 14 nyimara ntarya ntanywa ndi guhamagara imana kandi ndashimira imana bashumba ntabwo gukorera imana ari ubukene gukorera imana ni ugupresenta kirisito muri twe mu isi ibyo byose nabivangaga no gusenga imana ikavugana nanjye ibinyujije mu bahanuzi cyangwa mu ijambo ryayo nkabishyira mu mutima abantu bakanga bakansuzugura ariko imana yampaye isezerano ry'uko izanyubahisha narebye inzara yanyishe ndi gusenga mbazima ndavuga mana ubu koko nzarya mpage mana ubu nshobora kwambara
mana ubu koko nshobora kongera kugira gaciro mu bantu. Imani bayama isezerano ngo nzongera kukuba kandi ni nkuba usaba wubake. Imana ishimwe. Umva ibintu byaba ndirebera nahaye isezerano Imana ndayibwira nti Imana nkurikije ibibazo byambayeho hari abakobwa babiri nshaka uzampe umwe kandi uzambabarire ntuzaneze abantu. Imana nyisabira umukobwa w'umuzungu nitambonera umuzungu impa umusirikare. Ibyo nabisaba nzi icyo ndi kuvugana n'Imana. Uhereye ako kanya natangiye kujya ntembereraho abazungu baba ngo ndebe yuko hari uwo nabwira ngo I love you. Ako ko ndakazi wa mbere birapfa, uwa kabiri nawe ndatereta birapfa, uwa gatatu nawe birapfa, mpita mbona ko aho hantu ntafitiye amahirwe. Ndavuga nti Mana reka noneho nimuke, mpita nimuka aho nari ntuye njya gutura mu marembo ya gisirikare na bugingo n'ubu niho ntuye. Aho hafi nkajya ndeba abana b'abakobwa n'imbunda n'amanyenyeri n'iki bitambukira bajya ku kazi. Haleluya. Amina. Mutaza kubona ndi kugenda gutya ngo ugire ngo wahita ubigenda ibi barabitozwa. Zamura. Haleluya. Haleluya. Ndebamo njya muri giriyaje njya kubona mbona umwana w'umukobwa mwiza. Ndavuga nti Imana hari uwo mbonye, hari uwo mbonye kandi ndagira gusoza isezerano. Nzabaha ubuhamya igihe kimwe kubabwira uburyo naganiriye nawe. Disi birakunda, birakunda abantu bajya bambaza ikibazo bakavuga ariko pastor vugisha ukuri nawe koko ushirika ubwoba. Nababwira nti mfite umugabo witwa Yesu utuye muri jye yashiritse ubwoba ashirika buri kintu cyose. Ariko niba hari ikintu nabonye ku isi kigeho hagikunzwe ni ugutunga Yesu muri reka nkubwire seka iyo ngeze ku kibuga cy'indege John rero ngo ubwo singo mwambonye gutyo ukavuga ngo wankoraho. Nageze ku kibuga cy'inde simenyaho protocole zaturutse, unwaza telefone, unwaza agatambaro, unwaza iki. Nanjye kandi mpita mpindura ingendo, ntibibatangaza nararize ubusigaye nseka ntabyo kugenda nihuta. Iyo umuntu ari mu buzima bukomeye ako kanya aba yihuta agenda, hari n'igihe ayoba inzira akaba yajya, ariko kuri iyi nshuro ngenda gake nta mpamvu nimwe yo kwiga. Ntabyo kwihuta siriwe agenda simbagurika wapi gendamo gakeya kubera ko imisozi warayihuta igihe ubuzima bwari bubi. Reka mbabwire uhereye uwo munsi ibi bintu byo gusenga birakora. Umunsi bashu umunsi nasengeraga umudamu umaze imyaka 13 atabyara akabona umwana ari mu gihugu cy'Ubufaransa, nibwo Imana yahinduye ubuzima bwanjye kubukura mu bukene na bugingo n'ubu ntakubeshye. John Singh ikennye nanishimwe kereka ashatse gutera Imana agahinda ariko ubu sinkennye. Kandi nimbabwire ntimugire ngo ni ukubirariraho. Kubera iki? Nababwiye ubuzima mvuyemo, nababwiye aho naciye, nababwiye amarira narise, ntabwo nababwiye kugambanirwa kubera ko umudamu wanjye bamuhaye uburozi, ntabwo nababwiye igihe cyo kumurwaza, ntabwo nababwiye amfira mu biganza gutya turebana, afata agahanga kanjye agashyira kuke akajya abumbura umunwa nk'uvuga ntibikunde, ako kanya arekura amaboko numva umuganga hirya ngo uriya nawe arapfuye, ndirukanka ndavuga nturabesha kuko mu buzima bwanjye bwari bwo bwa mbere mbonye umuntu upfuye. Namuboneye ku mudamu wanjye. Ibi mbikubwira iki? Buri kintu uri kunyuramo icyo ari cyo cyose ni muri uyu munsi, ni muri uku kwezi, ariko njya kugutangariza amakuru avuga ngo Imana yo mu ijuru ibyo abantu byose bavuze ariko Yesu we abikoraho. Imana ikimara kumpa iyo mpano yo gusengera abatabyara bakabya, yo gusengera abarwayi bagakira, nibwo ubuzima bwanjye bwahindutse uwo munsi. Njya gukora mariage, imodoka nagenzemo nanjye Pastor John
nari ntarayibona n'amaso yanjye nabonye yinjira muri iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo ize kunwana ibyo nkubwira ngenda nkubwira ko mbifitiye n'ibihamya jya kuri telefone yawe uze kwandika kuri YouTube wandike ngo ubukwe bwa Pastor John ibyo gusa ikikubera ikimenyetso uraza kubona imodoka iva nkaye ikagera kuri kaburimbo n'indege hejuru umenye ngo uwo niki kandi uhite wibuka ngo niwe watubwiye wapfushije uhite ibyo nubibona ubikompare n'ubuzima ndi kukubwira aka kanya ubikompare n'ibyo uri gucamo muri aka kanya kabone nubwo abantu bagusuzugura baragusuzugurira icyo uri cyo aka kanya ariko ejo Imana nibihindura banereka abashumba uyu niwe mudamu tewo yicaranye nawe ndabwibuka n'agafoto narakaguhaye turi kwa Dr. Masengo mwicaranye uyu ni umuntu unzi ni umuntu uzi ubwo buzima n'amarira ariko ubu sigaye mfite umuntu mbwira vuga ngo urongera kusuzugura nanjye ntahe mubwira ariko mama tuyereze icyubahiro tuyizamurire icyubahiro hanyuma abantu bakavuga ngo nzapfa n'umukene ntabwo bibaho reka nguhe amakuru umwaka ugiye gushira madamu tutari kumwe kubera icyizere bamugiriye bamuhereza abantu barenga 100 ngagenda bayoboye bagenda muri ibyo bihugu byo hano nanjye mureba kuri telefone ubu ndi kwitegura ibirori byo kwakira uyu mudamu mu kwezi kwa 8 agaruka muri iki gihugu uzima Imana ikuraho igisuzuguriro ubu ngubu sigaye ngenda bakamenya ko ngiye uyu mureba utaza kwibwira ngo ni umuntu uraho usanzwe jyewe singenda gutyo wapi byarahindutse ubu madamu mu rugo twagabanye imirimo iyo numvise ibintu bikomye ku gipangu ntabwo nabyo oya ubwo se nsanze ari imbwa nyinshi zikanga nsanze ari abantu bafite ibikoni namenya mbikora gute wapi uwizi imirwani uwabitojwe abyuka ajya kureba ibiba ako ni akazi ke haleluya haleluya ariko nanjye iyo ngiye kubona nkabona bigeze saa sita z'ijoro umudamu atarasinzira kubera ko mbonye ibitotsi bibaye ikibazo ako kanya njya ku mavi nkavuga nti wa mana we twumvikane uyu mudamu arazinduka ajya ku kazi mpamagaye ibitotsi satani utazana ibitotsi utuma umuntu adasinzira ndakwirukana nkabona umudamu arahwekeye mu yandi magambo yirukana abajura n'abagome nanjye nkirukana abadayimoni kimwe kuri kimwe uhereye uwo munsi imana itanga ubuzima imana ihita impindura umuhesha w'umugisha aba ngaba kugira ngo bambone niba hari umuntu nabonye kubona muri iki gihugu bigora ni tewe umuhamagara ku wa mbere ugasanga itariki barayifashe wahamagara ku wa kabiri ugasanga itariki barayifashe ni ukuvuga ukwezi kose kugira ngo umubone ni ukumenya ni imbereho nk'amezi abiri kugira ngo nawe akunda gupangira ariko nanjye nagira ngo mubwire tewe ni uko bisigaye bimeze n'ubu kuri izi siki ntabwo ari njyewe uhomba ndashaka kukubwira yuko Imana ikura mu buzima bubi ikambika icyubahiro John sinari nzi ko natumirwa none ubu hari n'abantumira nkababwira ngo simfite akanya nkeneye kwiruhukira n'ubu kugira ngo nze ni ukubera iki ni ukubera uri umusore kuba uri umusore hari abantu benshi bagusuzugura hari abantu babona ubuzima ntaho buzagera ku buryo wanategura n'ibi bakabirwanya wabwira n'umuntu aguhereza n'igihumbi agufashe gutegura bikanga ariko ibyo ubona biri kugora bivamo icyubahiro urebe ku muntu uko habaye narabyutse kubera ngo umunaniro nsanga ngo haturitse ngo ni malariya yapfubye njye numvaga nibereye neza mu muzika ubu nakabaye niryamiye ngo nduhuke ngo narwaye
ariko sishobora gutuza nangi gihe cyose mora shaka gusuzuguza satani igihe cyo cyose ngifite ubuzima nta mpamvu yo kudakorera Yesu kubera ko ababyeyi barananiwe inshuti zirananirwa ariko Yesu arabishoboka mpita mvuga ngo uyu sinabura kuza aha uhereye ako kanya imana ibimpinduye umunyamugisha tukizamurira icyubahiro tukizamureka tuzamura icyubahiro tukizamura hanyuma abakobwa muri hano abasore muri hano reka mbabwire ikintu cyiza ikintu kimwe gusa nicyo nabonye gitera umwaku nta kindi kintu gitera umwaku usibye icyaha n'igisa nacyo mu miririmbire muririmba abakora mugerekeho no gukizwa no kurutaho mu masengesho musenga murusheho gukizwa kubera iki umuntu wese ukijijwe muri aka kanya nubwo yaba ari kubabara ariko ikindi gihe araseka ndashaka kubwira umuntu utarakira Yesu ukeneye kumwakira kandi reka nkubwire nubwo waba ukiri mu buzima bwo kwinywera icupa nubwo waba ukiri mu buzima bw'uburaya imana itanga imbabazi nicyo cyatumye ababwira ngo abantu babivugaho ariko Yesu we abikoraho abantu bazi kubivuga yuko unywa inzoga ariko nta muntu n'umwe yigeze akubwira ngo ziveho abantu bazi kuvuga yuko abana bawe baraye ubusa ariko nta wigeze akugaburira abantu bazi kubivuga yuko babirukanye ku mashuri ariko nta wabarihiye abantu bazi kuvuga ko wiri gusambana ariko nta wigize uri gukuramo ndashaka kukubwira ijambo rivuga ngo abantu babivuga ariko Yesu akabikoraho igihe wahuye na Yesu ntabwo agutaranga nk'abandi ntabwo akurwanya nk'abandi ahubwo abikoraho ikimenyetso iyo uhuye na Yesu ushonje ni ngombwa ngo urye iyo uhuye na Yesu uri mu marira uraseka murushirizeho gukizwa ndetse no gusenga Imana murushirizeho guhamagara Imana Imana nayo izahuma kandi izabita uhereye uwo munsi Imana yampinduye icyitwa umuhesha w'umugisha ndashaka muri aka kanya mbere y'uko ngiye gusengera abantu barwaye kuko hari abantu mbona bagiye gukira indwara muri aka kanya ariko ndashaka kugira abantu mpesha umugisha nkakwaturaho ijambo nkaguhesha umugisha ku buryo naha muri Musanze bazavuga ngo igihe kimwe uyu mugabo Bosco yateguye igiterane duhura n'umuhanuzi none ubuzima bwarahindutse uko byagenda uko ariko kose ukeneye umuntu waza ku buzima bwawe yavuga ijambo hari icyo yaguhereza ariko ukeneye umuntu wahindura ubuzima bwawe ngaho tumuzamurire icyubahiro bamwe icyubahiro tukizamura tuzamurira imana icyubahiro tukizamura twongere tuzamura icyubahiro cy'imana amaboko tuyazamurira imana amaboko tuyazamurira imana niba ari ayawe yakumize there is a whole spirit here hari umwuka w'imana hari ubuzima hari abantu mbona batangira guhindurirwa ubuzima hari abantu Yesu mbona atangiye gukora ku buzima bwabo ndasaba kugira ngo abantu twese duhaguruke kubera ko hari ikirere gihindutse aka kanya hari ikirere gihindutse nonaha kuko hari abantu ngiye kubona mbona imbaraga z'Imana zigiye gutangira gutacinga ku buzima bwabo hari abantu Imana igiye guhindurira amateka hari abantu Imana igiye gukura mu buzima bw'akabari hari abantu Imana igiye kwishyurira amadeni hari abantu Imana igiye guhereza ishako ndi kubona muri iki kirere hari abantu bagiye gukora ubukwe ndi kubona hari ingo zigiye kongera kwiyubaka ndi kubona topita kosi zamura ku biganza byawe bizamurira Imana Thank you.
Doro kondo Rwatunya fira Ebanja Jari hama mumba Mazala suka Ngwa muze nase Nagaruka Na musimiritu Doro kondo Rwatunya fira
bibaye isuro zigera ku 9 uho rurarota ugenda ariko ntagureba urugendo rwawe uko rurangira hari undi muntu umwe ndi kureba imana iri kunyereka urarurota uri kuganira n'abantu bapfuye yaba mama wawe cyangwa uwo mu muryango wawe ndikumva ijwi ry'imana rimbwira ngo hari umwuka w'urupfu uri kwishyuza ku buzima bwawe ariko kuri iyi suro pete pekositara ndikubona hari imbaraga y'imana imanutse kuri uwo muntu hari imbaraga z'imana zikumanukiye hari ikirere cy'imana kikumuriki ariko iyo ukoze ikintu ukavuga ngo mana uko bizagenda kose nzakikubwira reka nkubwire maze amezi agera ku 8 ntangiye urusengero jyewe mfite ibyuma bingibi ukuyemo izi ngoma nta cyuma na kimwe ntafite kandi nta deni nari mfite muri banki n'abashumba banyobora ibyuma maze kugura ntawe urabigura kubera iki nza mu rusengero rw'abantu aho ngiye hose abo naguriye piyano nk'abagurira bafu ntigendere reka nkubwire ukeneye gukorera imana n'ubutunzi bwawe rwose iyo ukoreye imana n'ibyawe bigakorera imana ntabwo ukena ntabwo usara nijye uba warapfuye madamu aba ari we bahiga jye natorotse imana ishimwe ndashaka gusengera uyu muntu iri jambo ngiye kumwaturaho ntabwo rizasohora mu mwaka utaha ahubwo ni muri uyu mwaka wa 2024 reka nkubwire ibi ndi gukorera ahangaha ndabizi na televiziyo zirandeba ntabwo bigarukira ahangaha utagira ngo ndi umuntu utazwi ndazwi nugera mu mujyi wa Kigali ukabaza uwitwa Pastor John ndazwi nujya kuri radiyo iwawe unyumva mu gitondo na nimugoroba mu kiganiro cyitwa kunda igihugu cyawe kandi ugisenye radiyo y'igihugu nyiriho televiziyo y'igihugu nyiriho Flash TV nyiriho ntabwo ndi umuntu uri aho gutyo gusa byari cyagihe igihe napfushaga ariko Imana yahinduye amateka nababwiye nimbabwire nimugire ngo ni ukwirarira ejo bundi nimubuza mukabona hariya amaparitse vewe ntuzagire ngo ni ukwirarira cyangwa nje kubirataho madamu sinababwiye ko ari hanze agiye kuzana iki none se ninza nayo kuzuzavuga ngo ivuye bifite inkomoko njyewe nimubwira ngo ibiryo byaraje muri iki gihugu dufite amasoko ikarita ndazigendana nshyiramo ngahaha ntabwo ari ukuvuga ngo ntibifite aho biba ibyo kwa Yesu ntibikama ibyo kwa perezida bizakama ntibibaho ahantu hose twarahafashe abadayimoni baba benshi ufata amasengesho nsenga ubukene buba bwinshi mbwira madamu atabagukoresha ko bataguhemba bite ubundi se yakwanga kuduhemba gute niba agiye kuyazana miliyoni nyinshi kandi ninza nzaza kuri uru rusengero iwawe nzaza nzanye na madamu munsi y'ikintu bita ubukozi madamu urusengero rwose akandagiyemo barabimenya kuko rega ni umuyobozi utagira ngo ni umuntu uri aho ngaho gutyo gusa umuntu w'umuyobozi nanjye turagendana nkajya mvuga nti bakurebe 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 uvuga ngo urasuzugura ni bakurebe uburyo bamenya ngo nanjye ndi kumwe n'umuntu ariko nanjye nari narayarize nimubona ndi kwisekera ndeka nseke kuko nararize ndashaka umuntu ugiye gufata mu mufuka we ufata kuri konti ye ufata mu butunzi bwe ugakoramo amafaranga 10,000 kandi utarakoramo ni jyewe wiheraho ndashaka ngo dukomeze uyu musore hari ibyo yatanze kugira ngo iki giterane gitegure sinshaka ngo iki giterane ngo kibe icya mbere n'icya nyuma hano oya ahubwo kibe ikimenyetso cy'ibiterane ugiye gutegura muri iki gihugu niba hari urwego ngezeho ni ugutegura ibiterane byo mu bihugu byo hano Pastor Sekazubu n'ubu tuvugana itariki 27 ngiye gutangira urusengero mu gihugu cya Cameroon kandi nta muntu nari maze usibye izi social media uwo ni umwe wapfushije imana isigaye ibikora ndashaka umuntu uraza guhagararana ahangaha urafata amafaranga 10,000 nayiki wowe iteka ari ayo kubiba mu bwami bw'imana hanyuma kandi yimara kugusengera nawe uze gutaha usenge ubwire imana ibyo ati jyewe nafashe kuri aya mafaranga ndayatanga nayatanze mu bwami bwawe ntumpombye simpombye ubwo ari imana yo mu ijuru uba ukoreye icyo kintu uracyakira niba uhari ukaba ubyumva mu mutima ngwino hano
ibi ntabwo biba ari iby'abantu bose duhagarara nawe wa musore wanyu nashaka agenda mbikuriza amafaranga niba hano hari aba agenda ambikuriza amakoke wanda aba yabimenye mu bintu kandi njyewe ntabwo ndi butange cumi gusa oya niba hano hari umu agenti azadufasha yaje imana ishimwe ndashaka umuntu wiyemeza ukavuga ngo njyewe mfashe ku mafaranga yanjye ibihumbi icumi ngwino duhagararane ahangaha aya si amafaranga arya pasita john naje niyujuje yewe n'uriya muyobozi twazanye nta kibazo dufite nta na kimwe hagarara umpamagare wa musore wawe azi wajye kinamubonye hano ndashaka duhagararane n'uyu musore ibi byo gukorera igiterane hano hanze gusa no mu rusengero mujyeyo niba ari ikintu neme uyu musore ni umuhanuzi niba uhari utambuke uze hano uhagararane natwe hano ndashaka umuntu utambuka aze hano namwe muhagaze aho ngaho inyuma wowe niwumva bikuva ku mutima atari ukuvuga ngo ubikore kugira ngo bakurebe atari ukuvuga ngo ubikore kugira ngo ugaragaze uwo uri we ukavuga njyewe reka mpagararane n'uyu musore ni umusore wanyu hano mu karere wanyu wakoze ikintu kidasanzwe ngwino duhagararane hano tambukuze hano ukore ku mafaranga yawe baba namwe muri gucuruza mu mabutiki wanyu umwana w'umusore yaba ateguriye abazanira abantu babaririmbi mushakisha ibi byuma rimwe na rimwe numvaga binavuga nabi izi kuvuga nabi ntimugire ngo ni ikindi ni ubukene ibi ni ibibabwira gutya ntugire ngo ni ukubasuzugura kuko niho tugeze niho turi twese nta rusengero rugira akabafure kamwe ni uko se babanza ibi bibafure byose none se ubwo ari ubukire tewe nibafate miliyoni mirongo itanu bajye i Kigali barebe ko batazana ibyuma bivugira no muri aka karere kose niba tujya muri sitade tugakoramo igiterane dufite ibyuma babizanye aha ntibyakora ikibura ni ifaranga ryo kubikodesha nubaka akanya ubintumye mpereza miliyoni eshatu nahoze mbwira abantu ninde muntu ushaka gusuhuza perezida ngo mujyane ye mfite akayira none se nkubwire impamvu wowe wakenera gusuhuza perezida ukabura uko ujyayo nkubwire akayira njyewe nakujyanayo impamvu nakujyanayo ni iyi aka kanya mbwira niba ufite miliyoni magana ane z'amadolari ikintu zikora se n'iki nubaka akanya mbwira perezida mu guhamagarira azi wawe yabuzwa se n'iki kuba ngafata miliyari yawe wubake igikorwa remezo hano wubake etaje wubake hoteli hano kuri miliyari zawe ijana urebe yuko atari buze kuyifungura akayitanga ahubwo mbarizi uwo muri kumwe ngo ikimuzane iwawe ni igiki oya genda ukore hoteli nziza urebe yuko ataba akajya abaza ati umuntu uri gukora ibi ngibi ni yaba ari hehe ngo duhure niho bibiliya ivuga ngo ituro ry'umuntu riramutambutsa rikamucira inzira rikamwicazanya n'abakora ndashaka umuntu ubyumva mu mutima we ashaka ko duhagarara amafaranga agiye murayashyirira hano agiye kuzura aha mubiri ucumbuze kuba hafi yawe ucumbuze kuba hafi yawe bazaniye akantu ko kudambikira arabaye none ntabwo uyafite muri telefone dore umu ajenti dore umu ajenti ayo kuri telefone ari kuri telefone tuzayakure bashyirira yengeye kwatura ijambo ku muntu ugiye gukora ibintu imana ishimwe ndashaka umuntu
duhagararana n'uyu musore imana igakomeza igahagararana nawe nibi bigiterane kimwe gusa cyo gukorera aha nkeneye kumubona duhurira ku kibuga cy'indege twese tugiye kuvugira imana nkeneye kumubona ari mu mujyi wa kigali uko yaduteguriye hano basumba mukazamukana nawe natwe kigali twabateguriye mukabona ineza y'imana ku buzima bwawe yashyire hariya nibyo kuza ntidukoreshe imana ntidukorere imana n'amafaranga yayo gusa utabikora kuko utabishoboye ntiwirirwa wikira urubanza ariko niba uhari ukaba uvuga ngo aya mafaranga arangwe kugira ngo bitware utware amafaranga bivuze iki hari ikiguzi kinini byamusabe kugira ngo tube turi hano ndashaka umuntu uhagararana nawe niba aho waturutse ari hose ufate basi ibihumbi bitanu byonyine uvuge ngo reka mpagararane n'uyu musore yaduteguriye ariko nawe abone yuko muri abantu mumufashe amaboko mushyigikiye ibyo akora niba uyafite waba uyafite no kuri telefone ngwino hano tumushyigikire niba uhari tambuka uze ndashaka umuntu utambuka hano muheshe umuntu ndashaka umuntu utambuka hano kuko ndashaka gusengera abantu hanyuma mbarize uwo mwicaranye mugatuye uyu musore tumushyigikire cyangwa tumureke atari iwawe ukeneye gutambuka tumuhe inzira kuko ukeneye wese gukora umugisha utange inzira ndashaka tubikore twihuta twari tugize amahirwe umuriro bigenze neza kugira ngo indirimbo zize gutambuka noneho umuziki ugenda neza aya masaha nzi ko umuziki ugiye kuba muzima nagira ngo utambuke ari ibihumbi bitanu ari igihumbi kimwe ari magana atanu ari igihumbi cyawe tambuka ari bitatu byawe nta kindi shaka ni ukugira ngo abone nabo ko tumushyigikiye abone ko turi kumwe abone ko mushyigikiye ibyo akora tambuka abantu neza tambuka mama shyiramo ko ishyigikiye ikintu wakora tambuka nshaka gusengera abantu ariko tambuka ugira ikintu wakora tambuka nshaka kubona n'abaririmbyi mutambuka n'abacuranzi n'inshuti namwe mwese mutambuka tambuka reba ikintu wazi ukigikiza umushyitsi tambuka mani bahagarara ahangaha n'abari mu muhanda bahagaze mu muhanda baguha inzira uzi uyu munsi uhabwa umugisha kuri iyi teraniro niba wari ugiye no kugura icupa emera uyu munsi ubyihorere ariko dusigikire umuvango umwana wawe azaza mu rusengero rwe akizwe azaza akizwe azaza akire azaza ahasezeranire buri muntu wese ubikora ahagarara ahagarara hari amagambo ngiye kukwaturaho nawe uzayabonesha amaso yawe hari ubuzima batuziho dukennye hari ubuzima batuziho dusabiriza hari ubuzima batuziho ntakigenda ariko imana irabigishyura ndashaka umuntu mani baha umugisha atambuka mani baha umugisha atambutse mama mufate amaboko nyogokuru vayo nyogokuru vayo mufate amaboko vayo vayo mukecuru nange nkeneye umugisha mukecuru nawe akeneye umugisha tambuka dufate amaboko umusore tambuka dufate amaboko umusore pasite joni nukeneye ko tumugaruriza turamugaruza ntagire ubwoba dukeneye nomero atubwira dutange nomero ya telefoni tambuka ya pasiteri bosco twagira ngo tumushyigikire nta kintu abone ko duhagararanye nawe yakodesheje ibi byumba yadutumiye dutanga amatike tuje i kigali turaza twaje kumushyigikira twaje kumwemeza nk'umukozi w'imana twaje kubabwira uwo ari we hari ikirere imana imukinguriye kandi ni umuntu urimo impano y'imana umukecuru aratambutse ariko ndabaza abasore bari aho ndabaza abagabo bakiri batoya bari hano niba umukecuru nk'uyu niba umutate nk'uyu yemera agapfundura ku mweko agakuraho igiceri cy'ijana magana atanu wafashe ku mafaranga yawe ugashyigikira mwene se pasita mvuko unabwiye yarambwiye ngo arajye kugura umunyu ngo ariko
azagura ejo gatanze jana rye mana we yego naba yazane tambo naba yazane haleluya yazane ibwo kuyumusi hano nukore umugisha natambuka hagarare ibwo kuyumusi hano nukore umugisha bari ku mugisha tambuka tambukuze dushikira suti ya tambuka tambukuze yisinzi kuri cyufite icyo ni cyufite kaka singomba gutanga ibihumbi jana nta dufite ariko ufite magana atanu ufite igihumbi kimwe ufite mirongo itanu nibwo bushobozi bwawe icyo ushoboye gukora ugahagararana n'umushuti wacu ne mutambuke uyu musore yitwa Kazungu yacuruzaga hano akabare ariko bari gucuruza kuririmbira Yesu tambuka uyu mugoroba uhabwe umugisha fata amafaranga magana atanu y'umuntu uhabwe umugisha tambuka mushyigikire inshuti yawe natwe tuzaza mu biterane iwawe tuze gushyigikira yambaye neza imana iguha umugisha mama imana iguha umugisha iguha umugisha hagara aho ngaho imana iguha umugisha tambuka uze imana iguha umugisha waba wari ugiye kugura amandazi ubu ngubu birahindutse tugiye gushyigikira tugiye kubaka urusengero kandi tugiye gukorera imana no mu zindi mbaraga imana iguha umugisha kira bitanu imana iguha umugisha hari amafaranga ngiye kwatura ku musaraba umunsi banyu turabaha amafaranga yawe niba munsi ubukene bwarangiye tambuka niba ari magana atanu niba ari ijana rimwe ntabwo ufite amafaranga ibindi tubikora nko kwiyerekana oya ahubwo turi gushyigikira mwene data turi gushyigikira ubuzima turi gushyigikira impano ze ibi yakoze byose ntabwo atagize byamutwaye amafaranga menshi byamutwaye imbaraga z'ubwe twamutwaye imbaraga zo gutekereza ariko ndashaka mumufashe mumushyigikire muhagararane nawe ngwino utangeho amafaranga magana atanu igihumbi kimwe ijana rimwe mu bushobozi bwawe ufite si ngombwa ngo utange byinshi udafite icyo ushoboye nicyo imana yagushoboje kuri uyu munsi kandi nawe utagishoboye ntiwigaye aba nibo bashoboye gukora uyu munsi wenda nawe uzakoresha ariko ndasaba ahure tambuka n'usanga aba ari n'umunyu wari ugiye kugura n'uyu mubyeyi shyiramo hano tambuka wabuze tambuka wikwigaye ahari wanayatanga imana ikagukiza indwara ikakureba gutyo gusa kubera yuko ibyo dukora tambuka ndashaka umuntu utambuka usabira umugisha wareba na mugenzi wawe ukamubwira ngo nawe tambuka wareba mugenzi wawe ukamubwira reka mabwire ibi bintu dukora imana yo mu ijuru irabireba kandi ibi bintu dukora imana yo mu ijuru irabireba tubikora bigaragara nk'ibidafatika ariko nagira ngo nkubwire hari ikibazo kimwe kigenda gikemuka watanga amafaranga yawe ukabubibye aho umwana wawe azajya aza gusengera aho azajya yakira impano wowe ngwino dusenge ngwino ugire icyo ukora imodoka igiye guhaguruka urasigaye hari abantu bumva urasigaye tambuka uhabwe umugisha hano mutanga akayira abantu batambuke baje bashyigikire umuhungu wawe mushyigikire umuvandimwe mufashe umuhungu wawe mutange inzira batambuke hari abantu hano bakeneye gutambuka waba winyuriye mu muhanda wari ugiye ku isoko ukavuga ngo muri buri gusa simbuka mutamure ku biganza byawe uzi ko ufashe amafaranga yawe ugatanga niba uzi ko hari icyo watanze uzamura ku biganza byawe amen haleluya abo tukiri kumwe tuzamura n'ibiganza uzi ko ukiri hano tewe reka ngushimire kubwo kuza gufata amaboko uyu musore kandi nakubonye aho ubona bikomeye ukaza ugashyigikira abakomerewe byonyine ngira ngo iki kirere uba wakibonye uri umunyamwuka ariko umukoreye ikintu kidasanzwe kuza guhagararana nawe twagize esheke yo kubura abantu bazivuga neza ariko ndagushimiye guhagararana nawe
Imana iguhe umugisha muri byose kandi kunezereza hanyuma gospel uhumure Imana iri kumwe na ndashimira abashumba bakwimitse kuko amakuru narayakire mushumba ndamukuza nzi neza ko mukorana n'uwo imwe mwamuhaye ijoni ndashumba hari umugabo w'inshuti yanjye uze kumumbaza yitwa Pastor Makombe ni umushumba wanyu nawe ndamuzi ni umubyeyi wanjye ni umuntu wanjye umubajije mwarakoze gufata amaboko uyu musore mwarakoze kumuhesha agaciro ni amaboko yanyu bandeba mu mitwe yanyu nkabona uruhara muri gukuramo ikirenge natwe dushyiramo ikirenge ubwo rero mugenda muhamagara abana mukabatoza imana yo mu ijuru ibanezeze kandi igihugu kirabireba ndetse n'ijuru rirabireba imana igirushaho iyo mbonye abantu b'abasaza bashyigikira abana iyo mbonye abantu b'abahanzi ntara bazwi njye hari abapasiteri mpamagara ntibananyitabe bakambwira ngo barakomeye kandi wareba ikibakomeje ukakibura ariko iyo mbonye abantu nk'aba baca bugufi urebye urutonde rwa tewo rw'abamukeneye ariko akavuga ngo reka ndebemo aka kanya nze gushyigikira umwana w'umusore tewo ndabigushimira iyo mpano yo guca bugufi ibuje abantu benshi ibi nkora nagiye mbyigira ku bantu benshi Pastor John aho ubuzima buhindukiye ntabwo njye naba mfite ofisiye mu rugo ngo ndaza kwirirwa simbuka muri iki gitaka ariko nkibaza ninasimbukira imana ndasimbukira nde ko imana ari nk'ingejeje ahangeze ko abantu bari baranyatse bashumba mwese muri aha mwumve ko naciye bugufi ku bwanyu kandi ko nabaciriye bugufi mbakunda kuza ahangaha ni umugambi w'imana kandi ntabwo turakomera ngo tugeraho tudakeneye imana na madamu iyo agiye ku kazi ndamubwira ngo kabone n'ubwo ugiye kwicara muri biro abantu bose bakakubaha ariko hejuru ya hari imana ishoboye byose banza uce bugufi usenga Yeremiya igice cya 33 umurongo wa 14 handitse ngo Uwiteka aravuze ati dore iminsi izaza nzasohoza rya jambo ryiza nasezeranye nawe abantu badahari ndavuze ngo Imana ibahe umugisha mwakoze